Mwiriwe, reka nongere mbashimire cyane mwe mukomeje kubana natwe kuri YouTube channel Amategeko muri Sosiyete, mu biganiro tubahereza bya buri munsi bijyanye no kubafasha kumenya ndetse no gusobanukirwa amategeko y'u Rwanda, aho nanone tubahereza ubufasha bw'amategeko ku buntu nta kiguzi, tukabahereza inama ndetse n'inyunganizi. Nk'uko mubibona aho hasi hakaba hari nimero yacu mushobora kwifashisha igihe uhuye n'ikibazo cy'amategeko, ukaba watwandikira kugira ngo tuvugane tuguhe ubufasha, cyangwa tukaba twagushyira muri groupe y'abanyamategeko kugira ngo tujye tubasharinga article nyinshi mwige mumenye byinshi. Nkaba rero ngushishikariza gukanda subscribe kubw'izi mpamvu zikurikira. Impamvu ya mbere ngusaba gukanda subscribe ni ukugira ngo ibiganiro dutanga ujye ubibona mu ba mbere ndetse bigire icyo bigufasha. Indi mpamvu ya kabiri ni ukugira ngo umenye amategeko y'u Rwanda, kugira ngo mu gihe uhuye n'akarengane cyangwa mu gihe uhuye n'ikibazo umenye icyo gukora. Indi mpamvu ni ukugira ngo nuramuka uhuye n'ikibazo cy'amategeko bikorohere kumbona umvugishe kugira ngo uhereze ubufasha bw'amategeko. Ndizera neza ko wamaze gukanda subscribe. Nanone nkwibutsa ko serivisi zacu nk'uko mubizi ni ubuntu. Ndatekereza ko mwamaze gukora subscribe. Reka noneho dukomeze ikiganiro cyacu kivuga ku bikorwa by'ibarura ry'amajwi uko bigomba gukurikirana muri bino bihe turimo by'amatora. Murabizi turi mu bihe by'amatora, noneho dushaka kugira turebe ese ibi bikorwa tugiye gukora by'amajwi gutora bizagenda bite, bizakurikirana bite kugeza ku munsi wo kwemeza uwabaye perezida wa repubulika y'igihugu. Dukoresheje ingingo ya 52 y'itegeko ngenga 001/2019 OL ryo kuwa 29/7/2019 rigenga amatora, aho yahinduwe mu buryo bukurikira, ivuga ko ibikorwa by'ibarura ry'amajwi bikorwa n'abaseseri kandi bigakurikirana ku buryo bukurikira. Uburyo bwa mbere, kwemeza umubare w'abatoye bari ku ilisite y'itora no kuwutangaza. Indi, gufungura agasanduku k'itora mu ruhame kabarura impapuro zatoreweho zirimo no gutangaza umubare wazo, byarangira agakurikiraho aho umwe mu baseseri ahereza mugenzi we urupapuro rw'itora rurambuye, nawe akarusoma mu ijwi riranguriye. Uwa gatatu mu baseseri ashyira ijwi riri kuri urwo rupapuro rw'itora ku rundi rupapuro rwabigenewe rubarurirwaho amajwi rumanikwa ahagaragara. Birumvikana ruba rugomba kumanikwa ahagaragarira buri wese uhari cyangwa ubundi buryo bwateganyijwe na komisiyo. Iyo impapuro zose z'itora zimaze gusomwa, habarurwa amajwi buri mukandida cyangwa se ilisiti y'abakandida byabonye hashingiwe ku mpapuro zatoreweho neza, hakanabarurwa impapuro z'imfabusa. Abaseseri b'icyumba cy'itora bemeza ibyagaragajwe ku mpapuro zabaruriweho, birumvikana amajwi zishyiraho umukono. Imikono y'ababaruye amajwi igomba kubanzirizwa n'amazina yose na nimero y'ikarita ndangamuntu. Abakandida cyangwa ababahagarariye bahari bashobora no gushyira umukono ku mpapuro z'ibarura ry'amajwi. Iyo batazishyizeho umukono ntibitesha agaciro amajwi yabaruwe. Kumenyekanisha ibyavuye mu ibarura bikorwa ako kanya ibarura rirangiye. Byarangira abashinzwe itoresha mu cyumba cy'itora birumvikana begeranya ibyavuye mu ibarura ry'amajwi, noneho umuhuzabikorwa w'icyumba cy'itora n'abandi bashinzwe itora mu cyumba cy'itora bagakora nta kubisubika, birumvikana bagakora inyandiko mvugo muri kopi ebyiri z'ibyo bikorwa. ku mpapuro zabigenewe, ikubiyemo ibi bikurikira. Iyo kopi ibigomba kuba ikubiyemo ibi bintu bikurikira: Icya mbere, ibigomba kuba ikubiyemo isaha y'itangizwa n'isozwa ry'itora, uko ibyangombwa bisabwa n'iri tegeko ngenga byubahirijwe, n'ibibazo byagiye bivuka mu bikorwa by'itora iyo bihari. Ikindi, umukono w'abatoresha mu cyumba cy'itora, uw'abakandida cyangwa ababahagarariye n'uwabahagarariye amalisiti y'abakandida. Iyo abakandida, abahagarariye cyangwa se abakandida cyangwa amalisiti y'abakandida badashyizeho umukono ku nyandikomvugo, ntibiyibuza kwemerwa. Abahagarariye abakandida cyangwa amalisite y'abakandida bafite uburenganzira bwo kugenzura ibikorwa byose by'ibarura ry'amajwi ndetse no gusaba ko mu nyandikomvugo handikwamo ibyo birumvikana bagomba kwandikamo ibyo bagenzuye cyangwa se bagenzuye cyangwa ibyo batemeranyijweho. Byarangira inyandikomvugo igahabwa umuhuzabikorwa w'imirimo y'itora ku rwego rw'akarere, igomba kuba ikubiyemo ibi bikurikira: Icya mbere ni umubare w'abari kuri lisite y'itora bemerewe gutora. Icya kabiri ni umubare w'abatoye. Icya gatatu, umubare w'abatoye mu cyumba cy'itora batari ku ilisiti y'itora y'icyo cyumba cy'itora. Ikindi ni umubare w'impapuro z'itora bahawe. Ikindi ni umubare w'impapuro z'itora zatoreweho neza n'iz'imfabusa. Ikindi ni umubare w'impapuro z'ibirego iyo bihari. Ikindi ni umubare w'impapuro zabaruriweho amajwi. Ikindi ni umubare w'impapuro z'itora zitakoreshejwe. Ikindi ni umuhuzabikorwa w'icyumba cy'itora ategura inyandiko mvugo muri kopi ebyiri, imwe ishyirwa mu ibahasha akayifunga ndetse igashyirwa mu gasanduku k'itora k'icyumba cy'itora hamwe n'impapuro zatoreweho neza, izitaratoreweho n'imfabusa, akazishyikiriza perezida w'ibiro by'itora. Iyindi nyandiko mvugo umuhuzabikorwa w'icyumba cy'itora ayishyikiriza perezida w'ibiro by'itora. Ikindi kintu cya kabiri, perezida w'ibiro by'itora ahuriza hamwe ibyavuye mu itora yifashishije inyandiko mvugo zavuye mu byumba by'itora, akabikorera inyandiko mvugo, akayishyira mu bahasha, akayifunga ndetse akanayiteraho kashe mu ruhame. Iyo nyandiko mvugo yoherezwa umuhuzabikorwa w'imirimo y'itora ku rwego rw'akarere, birumvikana abinyujije ku muhuzabikorwa w'imirimo y'itora ku rwego rw'umurenge. Ikindi kintu, iyo hakozwe amatora arenze rimwe ku munsi umwe, amabwiriza ya komisiyo agena itora riherwaho mu kubarura amajwi mu bikorwa biteganywa mu gika navuze haruguru cya mbere. Mu gusoza, reka nsoze nkushimira wowe wabanye natwe muri iki kiganiro, nanagushishikariza wowe utarakora subscribe kugira ngo ukore subscribe, cyane ko kuri YouTube channel dutanga ibiganiro bigiye bitandukanye, ibiganiro bijyanye n'amategeko agenga umuryango, ibiganiro bijyanye amategeko agenga ubutaka, izi mpano ndetse n'izungura, contract, amasezerano, ndetse tugira ibiganiro bigiye bitandukanye bishobora kugufasha wowe muturage uri kureba iki kiganiro. Niyo mpamvu gusaba gukanda subscribe kugira ngo ujye ubana natwe muri ibi biganiro. Waba ufite ikibazo yanyandikira kuri nimero yanjye iri aho ngaho. Waba wifuza ubufasha mu mategeko yanyandikira. Mbibutsa ko serivisi zacu ari ubuntu, nkusaba kugira umunsi mwiza ndetse wakoze wowe wabanye natwe.